ntari nabyara abana 14 nje nibo nsigaje natangiye kubyara nkiri mutoya hasigaye abana ubwo bangahe 14 batandatu gukuramo batandatu je mushaka mwabitekereje nange narahubutse ariko ubundi biri kuvuga moroha niba no gushaka nabi nabyo machozi anakuwa mengi baki nyumbani naniuma nakosa mke wangu sijui nitafanya nini machozi ana kinyumbani naniuma nakosa mke wangu sijui nitafanya nini moroha niba no gushaka nabi nabyo unanje nzajya mvuga ko nashatse umugore ngo ntashaka kubyara umugore ngo ntashaka kugira gute ariko ndamuhambiriza da kuko ndashaka umuhini wese uri kujya he umu ndirimbo ziki samaganya namaze habaye kise kandi none niyo nyicaye imbere ubu nsigaye mba numva uri kuntera stress none urashaka ngo nzagihe ubundi si ubu nkawo mariye iki niba kubaka urugo byarakunaniye ubundi ubu ngubu urabona umariye iki ubu nkawo uzajya uvuga ko nagushakiye iki ntusubana n'akamaro maze none Yesu bicyo nakuzaniye n'icyo ukora. Ndumva byose mbikora. Byose ubikora. Ejo bundi wibagiye uburyo wanciriye akagongo hari ku muryango. Za katanya nayatse. Katanya se. Ihitamo rero tugenda ugandukira ubu. Dewe. None se urabigenza gute? Kandi ikindi gihe twarabyara ndinjira rero ikindi gihe kizajya tubyara noneho rero niba ubyanze polisi sinamaze kuyibwira ko ikibazo cyose kizaba izakirengera nje nta kundi ndi bubigenze nje nakuzanye nk'umugore noneho umugore rero azanyica mwakabyara ayiwe oya nungutse igitekerezo cyiza nze tugende se oya banze nyumve ntabyo kukumva niba atari ibyo ngibyo nushaka kubyihorera naraye mbitekerezaho eh okay aho ni byiza noneho ndumva ubu ngubu nakuntu twajya kubajyana mu buzima kuyo kumara iki bakadufasha ukuntu twajya tuboneza urubyaro bakanyigisha uburyo nuba ku rugo se baratwigisha ukuntu twaboneza urubyaro kugira ngo tukomeze tubyara abana b'indahekana ariko ubu ngubu uzi ko ngenda umurokore
ubuzi ko ntemerewe kuba nakoresha ibyo binini byanyu muvuga ngo byo kuri wabonye umuntu w'umurokore uringaniza urubyaro none se umurokore nagagomba kubyara abana ashoboye kugira none se harera imana bereye hiki nubwambere wumvise umwana witwa nyiranzamurere cy'imana yamumpereye imana ibatanga ni nayo ibarera kandi buryo mbere yuko imana ijya kurema umwana iba yamuremeye n'isahani none se ibyo urabimbwira nge ndi kujya kuringaniza urubyaro mu bana batandatu dufite kuki utigeze ungira inama ngo tujye kugira ntari nabyara abana 14 nge nibo nsigaje natangiye kubyara nkiri mutoya hasigaye abana ubwo bangahe 14 batandatu gukuramo batandatu aryo gukuramo gata 14 gukuramo gatandatu umunani hasigaye umunani utari wababyara nubundi uri muri iyo ariko noneho ndumva abana umunani ubwo babyara ukazabona umugongo ubwo urumva nabasha kubaheka ariko ubundi reka nkwereke uza amahirwe ufite ahubwo se ukora iki cyinjiza ku buryo wazarira abana umunani amahirwe ufite nuko guma mu rugo isigaje iminsi iri kubarirwa ku ntoki ariko wibeshye ukagira amahirwe make yabakongeraho n'umunsi umwe cyangwa iminsi ibiri bazasanga nge naragusha yewe ahubwo nta nubwo uri kumva amakuru neza amakuru y'iki ubwo se urabona hano nta cyumweru bazongeraho n'abarwayi bose ukuntu bari kwiyongera niba cyongeraho mu byo bagomba guhomba mu gihugu nawe bahite babara ko baguhombye kuko nje kugomeza nkwihanganira undi ruhande ibintu byiringaniza aho gutangiye kuzana reka nze ndakwereka nyamara bira bintu byose ndakwigaho n'abandi bose barabikoresha ubu bebe wabibonye ko nambaye ibaji uzi impamvu nambaye ibaji nazindutse nambara ibaji gutya ugiye he sanone ngo ngiye he ndi kwitoza kujya mu kazi si iminsi ingahe isigaye mu minsi baduhaye ntihasigaye iminsi ingahe ubu natangiye kwitoza kujya mu kazi iyo mpamvu uruzina zindutse nambara neza nkashyiramo na baji yanjye ubu ni ukuvuga ngo uramutse ugize amahirwe makeya bakongeraho undi munsi umwe cyangwa ibiri waba ureba utagira ngo nazindutse nambara amabaji gutya ndi kwifotoza noneho umunsi nditabaza kabera numva ngo hagiye ahamagara kuri sitasiyo ya polisi kabera rwose polisi se sinabibabwiye ibyo bahamagara ubabwira nge narabibabwiye nabamenyesheje ikibazo abarwayi barimo bariyongera banzirije noneho ngo habonetse abarwayi 190 nahise ko ntarwaye ibyo urabimbwira ngo bimfashe iki ngiki icya mbere ni uko ndi kwitoza gusubira mu kazi iminsi baduhaye nanjye sinyanze iminsi baduhaye igiye kurangira sasigaye iminsi ibiri bongeyeho wowe usenge gusa ujye kumapfukamirize nibongeraho n'umunsi umwe kwihangana kwanjye kurahita kurangira ubwiye ko bari bwongereho icyumweru kandi ahubwo wowe nimba uri umurokore koko ubusinzi wihari kuki ushaka kubyara abana udashoboye kureba uwo mwana n'umubyara akabura icyo yifuza utanzurira kamere ukabona agakiza nakarambika hasi ariko ubundi ugiye kongera uhamagare Allô? Yes, Afandi. Eh, ntago mwahita mutumenya. Eh, ni papa Rukundo wari ugarutse ejo bundi naje mbabwira ikibazo cy'uko nananiranywe n'umugore. None nje nagira ngo mbamenyeshe dore natangiye kwitoza gusubira mu kazi ni baji nayambaye mbese ubumeze nk'aho ndi mu kazi n'ubundi mu rugo murumva ko ninangana nayikozeho wenda nubwo atari ko kazi ngira ariko ubundi nyine nuko umuntu abagira ngo yiyibagize ibitekerezo ikintu rero nayingize ngo mbamenyeshe nje naringize ngo mbamenyeshe ko nimumenya ko guma mu rugo bayongeyeho n'umunsi umwe cyangwa ibiri ubwo umugore wanjye mu byo muhomba mu gihugu nawe muzahitemo umuhomba ahubwo wereka nkubwire ngenga bitekereza ko urimo nutayivanamo birakugwa nabi oya ntago ari ngenga bitekerezo njyewe mfite niba yaranze kugandukira urugo urumva n'ubundi ntacyo amariye nabasabye gatanya murayinyima mbasabye gukuraho guma mu rugo ngo dusubire ku kazi nabyo biranga ubwo rero cyakora ariko ubundi reka nkubaze bitekereza kwica umuntu ubwo uzi ibintu uri ibyo ari byo kwica umuntu ngo urabizi ikintu cyo nemeye nuko iyi minsi isigaye nemeye kuyihanganira
ubundi ubu mugore mukuru mfite ni gitari nemeye kuyihanganira ariko nibiramuka bihindutse hakiyongeraho n'umunsi numwe cyangwa ibiri ubwo n'umugore wanjye mu byo muhomba mu gihugu nawe muhite mu muhomba ahubwo yakamubwiye uwo mugore wawe tuzumva ngo yagize n'ikibazo yanasitaye gatoye amategeko y'ubuyobozi ugafite icyo azawukorera kuko nje ntago ndi bumwihanganiye yanze kwijyana nkanze kuduha gatanya n'ibyo byose byanze ndakwereka ariko se wabagabo n'ubu ngubu ntabwo urafata umwanzuro wo gukemura ikibazo cyawe n'umugore wawe muzakora icyo muzakora ubwo nuko nanabirangije nta bindi bindi njye na polisi njye nzajya nyihamagarira mbabwira ikibazo cyanjye ngo nanjye ngo ubwo narashatswe ushatse kunsuzugura ko ntari umugabo mu rugo iwanjye si byo mvuze ma ushatse kunsuzugura ko ntari umugabo mu rugo iwanjye ahubwo uri umugabo ariko ubwo nashatswe rwo uragatsindwa ushatse kuvuga ko ndi umugabo mubi uba ari njye nawe ninde mubi urugo nirwo rubi ubu si byo nkubwiye icyo inama nagira abakobwa bo muri iyi minsi mujye mushaka mwabitekereje nanjye narahubutse ariko ubundi byo uri kuvuga